banhoraguranda umwana mutoya sinari nyize menya ababyeyi banje ntabwo nigize menya n'umuntu nyine wanyitayeho nisanze mu rugo bandera barambwira ati wowe twaragutoraguye uri gitoragurana twagutoraguye mu ntambara nituzu uriwe nituza hukomoka twagukuye iruhande rw'imirambo tutazi nimba ari imirambo ya y'umurambo w'umubyeyi tutazi nimba ari we mama wawe tutazi nimba ari iki tugukuraho rakana gatoya turakurira turakuzana utangiye gukura rero twagira ngo tukumenyeshe amateka ko ntabwo uri uwacu urumva intimba n'agahinda nari mfite muri njyewe nahise ngira ako kanya uzi gukurira mu rugo uzi ko ari iwanyu warangiza bakakubwira ngo uri igitoragurano twaragutoraguye ubwo rero biragutusha ku mutima biragutusha ku mutima ukumva nta sense wabona uko ubijyanamo nta nzira wabona bakubwiye uri mu myaka ingana Mana tuje imbere yawe tuje kuvuga imirimo yawe ukora ineza yawe irambaye zahora nyivuga mu batayizi ineza yawe irambaye zahora Nivuga mu batayizi ineza yawe irambaye zahora nivuga mu batayizi Mana turagushimye tugushimye imbaraga zawe tugushimye umugambo mwiza tugushimiye imirimo yawe itangaje ineza yawe idukura kure ineza yawe idukura mu byaha ineza yawe idukura ahantu hakomeye tugushimiye imbaraga zawe zikomeye tugushimiye uburyo utwimana tugushimiye uburyo uturinda tugushimiye uburyo utwitayeho turi kumwe n'umuramyi Kamugisha hari ahantu henshi wamukuye hari ibintu byinshi wabyiye kumuvanamo uyu munsi agiye gusangiza abatuye isi abanyarwanda n'abandi bantu urubyiruko urunganungana we agiye kubasangiza ubuhamya bw'ahantu wamuvanye kuko turimo turanya tuvuga indima ngo ineza yawe irahambaye tuzakubwira abatakuzi tukubwira abakome n'aboroheje twemere Kristo umuntu wese uzi ubuhamya buzabuhindure kandi buzajya muvana bujya bumutereka nujye kubutanga nawe ukomeze kumushyigikira muri byose komeze kumuha imbaraga komeze kumwagura muri byose ukuboko kwawe kwiza ubwiza bw'imana mube hafi yego yesu niwe uvana kure ni nawe ugeza kure ni nawe urambura ukuboko ntihagire umuntu uguhina tuguhaye ikaze muri byose mu izina rya Yesu wa Nazareti amen inshuti za gusengarwa abadukurikira bari mu gihugu cyacu abadukurikira bari muri Afurika abadukurikira bari muri Amerika abadukurikira bari muri Dubai abadukurikira bari mu Bubiligi inshuti zacu ziri mu Bubiligi mwese ndabashohoje abadukurikira bari mu Bufaransa ndabizi neza ko mu Bufaransa hari abantu inshuti zanjye Imana yahinduye bafite ubuhamya bumeze nk'ubwa Kamugisha agiye kutugezaho ndabararitse gukurikira ubuhamya abari muri mu Bufaransa abari muri Amerika isi yose ndabizi ikurikira gusengarwa tubahaye ikaze kugira ngo mukurikirane ubuhamya ndazi neza ko murabubaka Kamugisha uraho dutangiye tuvuga ngo ineza yawe Imana irahambaye yego kandi nzahora kumvuga mu batakuzi buriya n'ahantu Imana itakurumbu naho pe naho ndi umuhamya wo kubivuga urana ahandi mani itakurumbu hari igihe umuntu ashobora guciraho umuntu iteka akavuga ati uyu muntu ahantu ari ubuzima arimo ubwo atuyemo ntazabuvamo uzi ko hari n'igihe umuntu avuga ati byararangiye uriya yapfuye ahagaze ariko nakoze ubushakashatsi nsanga n'ahantu hamwe Imana itakurumbu mu gihe umuntu agihumeka mu gihe umuntu akiriho mu gihe umuntu akigenda
atari yamwumukaga nogoka aba hakiri hebyiringi kimana yamufata igendura amateka turi kumwe na Kamugisha Ronald muzi mwese mu muzi mu bintu bitandukanye mu gutoza mu kuramya mu guhimbaza ariko uyu munsi ufuje kuduha nifuza kubaho wamye cyane gusengarwa turi hano kujya ngo tujye dusangiza abantu batwisi ijambo ry'Imana tubasangize ubuhamya tubasangize kuramya no guhimbaza cyane ko abantu bazajya bagukurikirana mu mwanya wo kuramya no guhimbaza ari no mwanya tugira ndetse tunasinjya n'ibyifuzo ariko abantu bafite amatsiko ninde Kamugisha ugiye kuba hafi ya gusengarwa kuramya no guhimbaza ariko ninde undi Kamugisha Imana ngo yakuvanye kure Imana yankuye kure ndi umuhamye wo kubivuga ndi umuhamye wo kubihamya ko nahana Imana itakura umuntu nahana itamugeze ubu rero ngiye kukwakira hano kuri gusenga akiruse wibwira abadukurikiye wibwire urubyiruko wibwire abatuyisi bose mazina yawe hanyuma ukomeza tuganira ariko tukugana ku kintu kitwa ubuhamya tubahe kaze karibu Yesu aguha umugisha pasiteri wakoze kunyakira kuri gusengarwa iby'igiciro gikomeye kuba ndi hano nongeye kugaruka cyane kuri sengarwa rero ndi hano kugira ngo mbahereze ubuhamya bwaranze ubuzima bwanjye kuva nyiri umwana ubuzima bw'agakiza ko naje kububamo aho nagiye nyura byose ni ubuhamya bukubiye mu buhamya bwanjye rero ndashima Imana ko Imana ntiteka kuba hano kuri urubuga nkoranya isi kugira ngo mbashe kubwira abantu ubuhamya ngiye kubasangiza ubuhamya bonyerekeyeho hariho benshi abantu banzi hari n'abatanzi hari n'ibyo ntabwira abantu ariko uyu munsi ndumva Imana ntiteka kugira ngo mbashe kuvuga iby'Imana ikora uko Imana ihindura amateka ihindura amateka pastor ihindura amateka njyewe sinari nzi ko nzigira nitabwaho ngo cyangwa ngo nongere ngire ubumuntu ubumuntu bwose nabonye mu nzu y'Imana wavuze neza uravuga ngo hari abantu bajye badukritika bakatuvuga uko tutari bakatuvuga uko batubonye nuko buriya aramutse amenye ibanga ryawe n'Imana cyangwa akamenya iby'Imana yagukoreye yabasha kugenda buhoro kuko hari n'igihe twebwe tugenda turi amamini agenda kubera iby'Imana iba yaradukoreye tukavuga twahika Imana niyo mpamvu ntanga umuntu kritika nta kibazo ariko Imana yanjye utazayikritika kuko hari aho yankuye aho abana b'abantu batari kunkura njyewe ubona ha wenda natangira nkababwira nge mbona handi umusore w'imyaka 28 ishyira 29 umusore uri mutoya ariko utakiri muto cyane narakoze sinigeze menya ababyeyi bambyaye natoraguye mu gihe mantoraguye mu ntambara muri genocide kurewa abatutsi barantoragura ndi umwana mutoya sinari nize menya ababyeyi banjye ntabwo nigize menya n'umuntu nyine wanyitayeho nisanze mu rugo bandera barambwira ati wowe twaragutoraguye uri gitoragurana twagutoraguye mu ntambara nituzo uri we nituzo aho ukomoka twagukuye iruhande rw'imirambo tutazi nimba ari imirambo ya y'umurambo w'umubyeyi tutazi nimba ari we mama wawe tutazi nimba ari iki tugukuraho rakana gatoya turakurira turakuzana utangiye gukura rero twagira ngo tukumenyeshe amateka ko ntabwo uri uwacu urumva intimba n'agahinda nari mfite muri njyewe nahise ngira ako kanya uzi gukurira mu rugo uzi ko ari iwanyu warangiza bakakubwira ngo uri gitoragurano twaragutoraguye ubwo rero biragutusha ku mutima ukumva nta sense wabona uko ubijyanamo nta nzira wabona bakubwiye mu myaka ingahe nari umwana mutoya ngejeje imyaka 14 shyira 15 imyaka 15 14 15 barambwira ati ntabwo uri uwacu bakimara kubimbwira ku byago bikeya cyangwa ku mahirwe make kuko nta byago byinshi bibaho ku mahirwe makeya n'uwanderaga nawe arapfa
wagira ngo yarabizi ko agiye gukwipfira arambira ati ntabwo uru wacu umugore umugabo we na warangije arambira ati wowe ntabwo tuzigira dukomeza kubana umugore yarapfuye ari nawe wantoraguye umugabo arambira ati we ntabwo tuzigira dukomeza kubana kandi nange ntabwo uru wanje yewe Yesu mbamu kubunza imitima mburuho nabwira mburuho narengera uwo nitaga mama nawe arapfuye asiza mbwiye ukuri nafite uwo ndi bukubwire n'uwo nitaga na papa nawe arambwiye ati rero ntabwo uzakomeza kuba iwanjye ntabwo uri uwanjye ngiye kwishakira undi mugore abakobwa banjye n'abana banjye ngiye kubishyurira bajye hanze bajye kwiga rero wowe ikintu nzagufasha nzaguhuza na leta n'imenya bayo uri imfubyi ya leta ambwira gutyo arangije mbitekerezaho ntangira kugira intekerezo mbi trauma kuvuga mana kuki narimwe gutya kuki byabayeho ese intambara kuki yabaye ntangira urumva no umwana muto umwana w'imyaka 14 nta kintu ubuzi kuvuga imbere yaba 14 ishira 15 so kubwibyo umubyeyi aza gushyira mu ngiro ibyewe arangije arambira ati rero nta wundi nabonaho nakujyana nange ngiye kwimuka ngi Kigali twabaga mu cyaro arangije arambira ati ngiye kwimuka ngi Kigali sinzongera kubona ubwaho hakaba hari umuturanyi wankundaga arangije arambira ati rero namenye ibyawe n'uriya mubyeyi yasize ambwiye ibyawe waje tukakwirerera waje tukakwifashiriza bihurirana na wa mu papa uwo nitaga papa agiye yagiye muri uwo mwaka byari bibiri ntabwo nibuka neza ariko yahise agenda amaje kugenda mburu uwo mbwira mpita nisangira uwo umuturanyi nawe nzi ko ngiye kubona ubuzima nawe arambwira ati ngwino ndagirira ihene ngwino ndagirira ihene mbese ndaza kwari kuba umushumba w'ihene njyewe bantu mukurikiranye nabaye umushumba w'ihene umushumba w'inka ndara mu gisogororo aho nari ngiye ahubwo naho nagiye ku muturanyi niho nahise mbona ubuzima bubi burenze ubwo nari mbayemo kuko we yashatse kumpindura umukozi urumva aho wari uri imbere ho baragutunze barakugaburira arangaburira bamfata nk'umwana wabo gufata nk'umwana baranaguhisha bakubwira ukuze babimbwira nkuse imana iba umugisha nta kundi ndangije aho ngiye bampindura umushumba w'ihene bageze aho babona ko bidakwiriye baramfata barambwira ati katukujyana ahantu bita mu gikumba ni ahantu hari inka haba n'intama haba n'inka urumva aho mu ifamu nkibera aho muri ayo mafamu naba muri ayo mafamu nkazajya nkora nk'umushumba nkakora nk'umukozi wo mu rugo kandi nkaragira n'ihene ubwo buzima bwose hari kuri noheli sinzabyibagirwa arangije umupaparaza nari naragiriye neza nzi no kunga inka nari naramwungiye inka yari yaraje ndamwungira inka nyuma maje kuyunga arangije arambwira ati wowe ndashaka kuguhemba wangiriye neza inka yanjye yarakize kandi wangiriye neza utanteje shobuja nta kintu yari bumfashe ariko warabimuriye mu kugira neza naho burya abami neza uwo munsi nibwo nabonye yampaye 500,000 by'amanyarwanda numva mpaye nka miliyoni kuko nakoreraga ubusa nakoreraga ibyo kurya no kugira ngo mbe ngiraho kubarizwa gusa nk'umwana wisanze muri ibyo bintu ubwo ngejeje imyaka 16 nibwo nateze nzi i Kigali ya mafaranga narayabitse haza ikimodoka gitwara imyaka kimana imyaka baza hari ntabwo nari narigize niba ariko nari mfite 500,000 umutima urankuri turavuga se uzagera i Kigali ubeho gute ndagenda niba uwo mubyeyi ingemere ebyiri z'imyaka kuko ndibuka ko niho nagiye nkahura na shoferi nkamubwira ko mfite 500,000 kandi njye i Kigali arambwira ati nta kibazo ndagutwara 400,000 ikindi 1,000,000 nzakiguha ugeze uzaho ujya nkamubwira ati ngende mpfubye impunzi abantu bari baranyishe ngo ndabona usa nk'umushumba ndababwira ati yego rero nkomeza kwensesita ageze aho wa muntu abaraje nsanga
ku modoka arambira ati witegure turaza kugenda nimugoroba tumaje kumama arabimbwira bamama imyaka amira ifuti nzi Kigali nzi Kigali gute narwo koza mu modoka naho byabaye bitangaza naje mu myaka inyuma banshize hagati y'imifuka banwikiriye banwikiriye kugira ngo kuko ngo hari abantu bagendaga imbere mu modoka ngo bari buzuye ngewe urumva kwishyura amafaranga yawe ukagenda mu modoka mu myaka inyuma muri fuso fuso bagutwikiriye tugeze ahantu bita twari tugeze ahantu bita ntago mbibuka neza inunga barangije bahita imvura ibiraguye imvura iguye ndwana no kugira ngo mbone uko nzajya niseseka muri ya shitingi kandi nawe yari yambwiye ati imvura nigwa ujye ugenda ucengeza ucengeza ishitingi muki ishitingi mu modoka kugira ngo imyaka yite ngere Kigali ahantu nakubitiranye ya mbere nyigere Kigali nageze ahantu bita Sonatibe hano hepfa hanga hepfaga ngeze Sonatibe bwari bwije umugabo arambwira ati niko shangenge aho bita Nyabugogo wirwaneho ibindi simbizi ndamubwira se Nyabugogo ngo naho usiga nuko mujyanye Nyabugogo ngo wowe namubwize iyo ugiye bakwica ngo usigare aho ngaho mbangeze hano hepfo Sonatibe ngeze Sonatibe ndangije nta wundi muntu banyagi nakiriwe n'imbobo imbobo zirankubita we zirankubita yavuga ati iki cyane cyo mubakire nahageze ninjoro nakirwa n'imbobo pasta imbobo zirankubita zitangira kunyigisha urumogi sinari burare hanze none aha amatara yaka ibintu bimeze neza nari mvuye nabyita nk'ukuzima nikuzima kuza nabwo naho ngiye simabonera amahoro ni ukuri imana hari ahantu itunyuza kugira ngo tuzabone icyo tubwira abantu reka mbabwire mw'abantu ntihazagire umuntu wese ugihumeka ushobora gucira hiteka uko nagiye mbona neza y'Imana mu buzima bwanjye sinari nzi ko nakambara agashati nk'aka ngo kambere sinari nzi ko nakambara agasaha sinari nzi ko nakambara urukweto naje mfite ipantaro icitse mu kibuno ntabwo ninya kubivuga abanyakiriye nabo mayibobo zitangira kunywesha urumogi uwo munsi baranankubita babona nshishije make mbaha bwa bufaranga bundi nari nagurishije kuri za ngemeri barabutwara barangije arambwira ati we tugiye kukushakira umuneri yari kore yibashyira mu nkweto umuneri yari imvugo zo ku muhanda ndangije ntangira kuba ku muhanda ntangira kunywa urumogi ntangira kunywa none icyo bita heroin ntangira kunywa za kore za essence zo zaro zari kire y'umunsi yari ibyo kurya bya buri munsi kugira ngo tubashe kubona uburyo twiyibagize ibibazo tuwihore turi muri free nyine free twasinze twataye ubwenge kugira ngo abantu buriya nimubona imbobo ziri ku muhanda hari abantu tugira ingeri eshatu z'abantu bari ku muhanda pasta buriya dufite abana baza ku muhanda kuko batazi impamvu bahujeho ari ubuzima bubakubise hari n'abantu baza kuko imiryango bantu b'imana n'imiryango yananiranye kubana umwana akavuga ati aho kugira ngo mbi wacu kwa papa na mama reka ngende nibere ku muhanda hararutwa no kuba ku muhanda hari n'abaza ntacyo babuze ari umurengwe yaza agahura n'ubuzima bugatuma atabona biyote yo gusubira mu rugo akaza akibera mayibobo hari n'abarimo ari imfubyi buriburi kuko urugero nkanjye kuko badafite ahantu baba bumva n'ahandi hantu bari kujya nese nari bujye ntaho nari bujye ntangira kuba ku muhanda ntangira kwiga kwiba sinari nzi gukora mu mufuka kwa kundi batera gutya intoki dedo twazitaga dedo tera mu mufuka w'umuntu kugira ngo umukuremo iki ariko yesu agira yesu ni mwiza ndibuka nigize gutera umumama deduwa hano twari turi ku kimoteri cya Nyanza ya Kicukiro niho twirariraga mu kimoteri aho ngaho kuko niho hari hashyushye haza n'ibindi myanda baje kumena twe tukabijyamo twasinze tukavuga ati aha niho hari umunyenga kuko nibwo buzima niyo life twari turimo yari yo lifestyle yari bwo buzima bwacu bwa buri munsi tubamo ndangije nyimuteye baba aramfashe icyo gihe hari hagezweho koro defense barimo bazana daso ewa baramfata barankubita sinzabyibagirwa
baramfata barankubita ngewe newe iteka yo kuvuga ubuzima bwanjye bwose kugira ngo abantu hatazagira n'abantu batubona ngo bagire ngo nta kimana yakoze muri twe turacumura nk'abandi turavuga nk'abandi dukora byinshi ariko duhora twirimbisha kugira ngo tuzasubira aho twavuye yego pastor rero ubwo muri ubwo buzima baramfashe barankubita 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 ncika ibisebe kundi ntabwo ari ubushije bw'isoni ndavuga inyo barankubise aho ngaho ntabwo ari niko byari bimeze niko byari bimeze bantu b'imana mba barankubita ncika ibisebe umuntu araza umwe naguye igihumure araza aramfata arambwira ati ngwino ndagushaka sinari numvaga ijwi ndyumvira inyuma ndagushaka mbabarira mutware kumbe ryari ijwi ry'imana ntabwo yari umuntu fiziko n'amaraso n'umubiri oya ryari ijwi nkanguka nshaka kumva ryajwi ndaribura namubwira ati ngwino ngwino ndagushaka bya bindi bavuga ngo abarokore turabateka mitwe iyaba twari dushoboye guteka imitwe twakayitetse kuko imitwe nimba ushobora kuyiteka ugateka imitwe imana igukuye mu rumogi igakura mu bumayibo bikakwambika ubwiza ikakwambika icyubahiro ntabyo yari ufite iyo mitwe ndumva ariho twanashora ahubwo bibaye harimo inyungu ariko kuko yesu yaduhinduye nta mitwe kuko yesu twaramumenye ntago ari umuntu twabwiwe n'abandi twaramubonye mba ku muhanda mba mu buzima bubi ndibuka najyaga mvangajya kimisagara nambaye urukweto rucitse ngiye gushaka uburyo nza kubona udukoroboyi utudukoroboyi twaradushakaga tuvamo sesitomate tukadushaka kugira ngo tutujyane ahantu bacura inyuma gusyaga twabyitaga gusyaga wumvishe bacura inyuma twasyaga nasyaze ngewe mubona nasyaze ibyuma imifuka hafi tone ebyiri uwo nsyagiye arangije arambwira ati mva iruhande wa kamayibobo yari yaramaye aho kugangika kugira ngo mbone aho kurara gusa nasyaga nkamushyira kugira ngo mbone aho kuryama mu nzu se ngo mu nzu cyari ikintu cy'ikibati bubatse cy'ikibati ariko kugira ngo umuntu abone aho yashyira umusaya imana igirira neza yesu mwami imvana muri ubwo buzima na data na mama ndashaka kubabwira ikintu yesu yakoze mu buzima bwe ngewe nakijijwe ngiye kwiba mu rusengero ngiye kwiba mu rusengero ugiye kuba mu rusengero nari from nowhere nyizwa ngiye kwiba mu rusengero yesu mwami ndagenda nari ngiye mu rusengero hari konseri y'umuhanzi ntari buvuge hano nagenda tujyayo n'abandi bana abo bamayibobo turagenda ninjye wabarushagamo ubwenge twari abana makumyabiri na batandatu tuba hano sahara mu mugano munsi muri kajeki nta muntu utahaza aho hantu twibera mu mugano ariko tukabana n'ingwaho mu mugano ntigire icyo dutwara wumva ukuntu imana ari imana nziza kandi dusakuza twinywera ibimogi tumurumogi turi from nowhere ariko imana irazigirira neza njye nakijijwe ngiye kwiba mu rusengero pasta yari konseri y'umuhanzi ndagenda nakundaga ibyuma nkunda kumva umuziki ndagenda ntangiye gufata ibyuma ubwo hari abantu aho bagiye kuri kantine y'urusengero baje kwesitara barimo kwesitara ibyuma natwe turarekereje ndagenda ubwo bagiye kuri kantine kunywa amata noneho ngiye ndagenda nari mfite utwana nkaducira amasiri n'amabarusha wumvishe nkababwira ati turakata aha turagorobereza hariya turagorobya hariya duhite tugera mu rusengero noneho ndagenda ngiye mfata senti nakundaga senti nabonaga senti ariba mu muziki nyine keyboard ndagenda nangiye kuyifata gisohoka gutya ba bantu baba baraje baradufashe baradukubita nibwo namenye ko habaho ikigo bita ngororamuco bita igitagata icyo gihe nibwo yari igezweho igitagata baradutwara kugira ngo badugorore turagenda tubayo tuba mu buzima bubi bwo kugororwa urumva bwari bwiza kuko turimo turagororwa ariko ntitwari tubwishimiye ndangije tuvayo ndagaruka ngarutse ngeze hano i Nyanza
ndaparame kimodoka nari naje kujya imodoka naratorotse nuruka ikigo nagendeye muri Scania hahandi bya bigo biza byari bituzaniye ibyo kurya byo kurya nyine bye by'ibigori ngendera muri Scania ndaratorotse ngeze hariya rero cicuki ndaparamira ndaparamira kure tangura kure siye tubivuga tuba tubivuga ko twahuye nabyo pasta ndangije mva aho hantu ndaparamira urabona iyo nkovu mfitanga naraparamye mita ni kubita hasi mu gihumure nahakuwe n'umuntu araza aramfata ndakujyana mu rugo ruwaheye nibwo bwa mbere nari mbonye ko hari umuntu ngiriye impuhwe kuko aho nacaga ngo gako gaciyeho ngo ngicyo giciyeho ngo cya kinya babanyita amazina bishakiye kuko ariko nasaka nabwo mu rugo buzima ndangije Yesu Uhindura amateka, uri umunyamateka, uko biri kose, ni wowe mubyeyi unetesha. Uhindura amateka mwami, abantu bagahindura amagambo. Uhindura amateka, ni wowe mubyeyi unetesha. Lero iyo ntangiye kuvuga Yesu mita numva mita numva nuzuye mita numva mbyirushye mita numva hari ahandi hantu bantu b'Imana mukurikira gusenga rwa Yesu tuvuga hari ahantu yadukuye nukuri Satani akomeza kundwanya gutyo gutyo umubyeyi arantwara ampindura umwana we mu rugo mba mu rugo ntangira nanjye kwiyapudetinga nk'abantu kumva nkaho mfite agaciro mu rugo kumva none mfite ababyeyi mu 2000 yari yansabiye ansubiza mu ishuri ntangira kujya kwiga primaire mu giporoso hariya tuvuge ngo umubyeyi Imana imumugisha Imana imumugisha Imana imumugisha ntangira kumenya gusoma no kwandika biraho ishuri naryo rigeze aho rirananira rinanira ariko uwo mubyeyi nawe yaje gupfa yo amaje gupfa yari umucika cumi amaje gupfa nsigarana n'abana be babiri nabo baza kunsiga bigira iburayi nsigara aho ngaho ko nari maje kumenya Imana ntangira kwibera mu nsengero aya nzenguruka insengero zose aho bavuga Imana nkagenda nkahamya Imana ntangira kumenywa n'abantu abantu barankunda ntangira kwambara biremera ntangira gutangira guhimba indirimbo ntangira kwiga gucuranga biraza ntangira kwibigira mu nzu y'Imana menye Imana none nibwo naje kumenya agaciro ko kuba mu nzu y'Imana waretse kwiba gute ngewe ukuntu naretse kwiba biratangaje nageze mu rusengero ngeze mu rusengero baravuga ati abantu batura nimuze mwature numva abantu barimo baravuga kunyavuga kubwira umwana w'umuntu bimaze iki ako ndavuga wakumvira ryajwi numvishe ndagenda ndatura uwo munsi banyatuza Yesu nk'umwami n'umukiza wanjye ndahinduka mba mushya uwari mayibobo wari uwanyuze mu buzima bw'ubupfubyi wagira ntangira guhabwa agaciro nibwo naretse kwiba narabyihariye mu rusengero aba ati ngiye ndetse kwiba ndetse kunywa ibimogi ndanyabwanjye ndahinduka mba transform ndahinduka kamugisha Imana igumugisha ariko ukira aha hantu hari abana bakiri mu rumuki hari n'abasize ku muhanda wenda se hari n'abakikubona hari n'abamuzanye muhura bakibunywa amasinyura yazi bakibutabe mwabagiriye inama ikintu nabagiraho inama ibintu byose ku isi birashoboka kuko pastor ejo bundi naragiye narabonye Imana naje gusaba Imana ubufasha iramfasha ndagenda ndiga niga umuziki ubu ndi umuramyi ndi profession ndavuga indimi zirenze zirindwi narigize ndanagiza na primaire urabyumva nagiye i Bugande menyera icyongereza menya n'ikigande mvi Bugande njya Tanzania menya Swahili sanifu ndiye kudetiwe mvayo mba mu Magawe muri Kenya ndagenda ndakomeza ndi updating ndiga ubu ndi sound engineer nigisha kuririmba no gucuranga nigisha worship and praise kuramya no guhimbaza ibyo byose ni Imana yari inkoreye rero ikintu nabwira abandi nagira ngo mbabwire ko ntago nubwo mumbona hano ntago nyiri mayibobo
ntabwo nyiri mayibobo naho naba natsinzwe mu buzima nk'umuntu ndi umuntu ariko ntabwo wanjajinga kuko mfite ikimenyetso kirenga kimwe cy'uko Imana yangiriye neza rero ikintu nagira inama bagenzi banjye waba uri aho umunywari umugi ntabwo ari bari abana bo ku muhanda gusa ushobora no kuba wibereye mu rugo iwawe ukavuga ati reka nkure umugi kuko ariho mbonera amahoro ni amahoro ari mu rumogi narabitestinze cyane ni amahoro ari muri heroyine izamugwa abana birirwa zibishe ni amahoro arimo ni amahoro ari mu biyobyabwenge ndetse n'amahoro ari muri iyi si amahoro yose ari muri Yesu kuko ni wowe naboneye njye amahoro sinaguha umuti ntigize nywa Yesu kumimenya nta kindi ni ukwemera twese dufite amasinagogi dufite insengero tubarizwamo dufite ahantu dusengera ariko nimba uri kunyumva uri mu gusenga rwa ushaka guhinduka ushobora pasiteri ashobora kuza gutanga nimero zanjye nkakugira inama kuko uyu muntu ashobora cyangwa se bakanaduhuza ariko ikintu nshaka kukubwira kimwe kumenya Imana nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka ni ahantu Imana itagukura ndetse n'ahantu itakugeza pfa kuba wayemereye gusa irahindura ikaguhindura ibyaha ibyaha byari bitukura tuku ikabihindura nka shelegi rero ndashima Imana ko Imana yabashije kumpindura nawe utari wahinduka ntari rarenga we kwiciraho iteka Imana irakuzi yahuye nanjye nawe yahura nawe icyo mbabwira ntago ibiyobyabwenge harimo amamiliyari ntago harimo ubuzima buzira umuze ahari n'ababikoresha kugira ngo bibashe kubatunga ibyo bintu ndakubwiza ukuri ushobora kubikwa kuko naranarucuruje urumogi kandi ntawe ubizi nkanarucuruza kugira ngo nirengere mbashe kubaho ariko Imana ingirira neza ibyo mivaho kugeza uyu munsi hari abo twanahura bakandebera muri ya shusho kubera ko ntago bazi ko hari icyo Imana yakoze ariko bimwe mu bintu Imana yakoze niyo mpamvu dushira amanga tukavuga kugira neza rero ndashima Imana ubwo nibwo buhamya bwanjye aho niyo Imana yankuye ngira ubuhamya burebure nshobora kuvuga umunsi wose ntiburangire ariko muri ubu buryo nkiri kuri iyi si nahisemo gukurikira Yesu nahisemo gukurikira umwami w'abantu kuko niho tubonera ubuzima niho tubonera imbaraga ni naho tubonera byose Yesu ahindura amateka abantu bagahindura amagambo kandi reka hari ikintu nshaka kubwira abantu hari Zaburi y'ijana na gatatu iravuga ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka mwa bindi mo byose nimuhimbaze izina rye ryera nkakunda umurongo wawe wa cumi na rimwe ngo niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose ku murongo wa cumi na rimwe hakavuga ngo nk'uko ijoro ryitaruye isi ngo niko imbabazi agirira abamwubaha zingana nk'uko ijoro ryitaruye isi nta muntu uzi ubuso bw'isi n'ijoro ariko wumva Imana yacu ukuntu ari igitangaza niko ikoresha igatangamo urwo rugero nk'uko ijoro ryitaruye isi niko imbabazi agirira abamwubaha zingana nimuze kwa Yesu hari kandi niwe wahindura amateka ngo urarwaye amadiyabete ibyo bindwara ibyo twaburiye umuti isi yose korona njye ntabwo ikinkanga ndi mu ngamba zo kuyirinda ariko ni ikinkanga sinyikangwa n'ibiteye ubwoba kuko Yesu hari icyo yamaze guhindura mu buzima bwanjye uhindura amateka uri umunyamateka uko biri kose ni wowe mubyeyi unetesha uhindura amateka Yesu we abantu bagahindura amagambo uko biri kose ni wowe mubyeyi unetesha murakoze nshuti zagusengarwa abari badukurikiye ubuhamya bwa Kamugisha ni ubuhamya burebure navangwa iki ni igice cya mbere tuzagura ku gice cya Imana ikugejeje tuvuze ku gice ukiri mu byaha mu ncamake ubwo Imana yakuvanye mu buzima bugoye ariko nkabaza nk'akantu kamwe uba warakuze nta wundi muryango uzi wawe nta muryango wundi wawe ntawuzi nta muryango wanjye nzi
nabo narinzi nabo nagiye mbura ariko kugeza ubu ngubu na data na mama na nabene wacu turimo ndi nyakamwe nyine nduwo ntabwo Yesu nabyo nsi basanga hari nuwo tuvinda imwe tabizi bijye bibaho hari gihe umuntu amaze kari wenyine ariko akajya akunda kubona imana imukora surprise akabona abonye umuntu muryango urya abantu babona afira gushimira afira gushimira buriya hari igihe uzaje ko nubone hari umuntu none hari umuntu gusa igitangaje nishimwe rihari mu buzima bugoye bukomeye waciyemo dushimira imana ko imana abanye nawe kugura hari abantu benshi bapfire mu buryo bwinshi ariko ko imana yabashije kuvanamo uyu munsi ukaba uri kuvuga ubutumwa tubwire umuntu uri mu rumugi tubwire umuntu wihebye tubwire umusore wihebye hari abasore benshi ibi bintu bimaze nk'imyaka ingahe ibi bintu rero nabimaze nk'imyaka hafi umunani imyaka umunani ndakubwira ndimo ndakubwira ngo hari n'abo duhura kwemera ko nahindutse ntibabyemere kereka bambonye kuri tere ndimo mbivuga cyangwa ntango buhamya nk'uko ndi kubivuga ariko hari abantu batabyemera nshuti abagiye bamubona abo mwaho uwaba warahuye nawe ashyizemo za ntoki yatweretse umenye ko yahindutse uwo wamarahuye ari mu itanu umenye ko yahindutse kandi aracyakomeje no guhinduka aracyakomeje no guhinduka uyu munsi murajya mumukurikirana hano kuri gusengarwa umwanya wo kuramya no guhimbaza kandi imana yaguhejwe ryiza mu buntu bw'imana uyu mwami yesu ntaburi inzira ntajya buri inzira icyo mukubisha kandi kabwire ntuzabaho imana izabana nawe twese dufite ubuhamya ndacyasenga imana imana izabana nawe mu buzima bugoye umuntu acamo mu ntambara nyinshi umuntu acamo iyo yihanganye akemera inama akemera guhugurwa akumvira burya na bya bintu bikomeye ducamo bikakaye tujya tubivanamo amashuri muri bwa buzima bukakaye muri bya bigezo bikakaye tujya tubivanamo amashuri akomeye nabyo bikatwigisha reka rero twinjire mu mwanya wo gusenga twinginga imana kugira ngo ikomeze ifashe abantu badukurikiye ndetse n'umuntu wese uzumva ubuhamya ariko nanone turakurayise n'ubundi uzagaruka n'ubundi wongere dusangize ubundi buhamya twese dufite ubuhamya ntabwo nabashe kunywa urumogi ariko nanjye ubuzima bwe nabuciyemo reka dusenge twinginga imana kandi pe uhumure mu mwanya nko guhumbya uzareka n'ubundi wandika igitangaza waba uzi ko ronade uri kugenda inyuma y'ikimodoka uri kurara mu bishingwe uri kunywa ibitabi n'ibiki byose ngo nawe unakore nakore twahitaga umuneri icyo gihe umuneri kore yo mu nkweto wari uzi ko wazenguruka ukajya kwiga muziki iyo ngiyo za kenya hehe wari uzi ko ari aho wagera imana ishobora byose mana tugushime kuri imana ifite imbaraga uri imana ikomeye uri imana isumba nta jambo na rimwe ndi kuvuga ngo rihere umuririmbyi aravuze ngo nyura mu misozi nyura mu mataba aho hose niko harushya umutima ariko njyasaba uwiteka kugira ngo afashe tugushimiye ko wabashije gufasha rurade akaba agejeje uyu munsi ari muzima ntabwo yishwe n'ibindi mwice ntiyishwe n'indwara zikomeye bituma ngo bimwice ntiyapfiriye muri gereza ry'ubana nawe turagushimiye yego yesu wabanye nawe mu nkoni nyinshi yaciyemo uramurinda uyu munsi warugira ngo azaze kuri gusengarwa yamaze abwira abantu aha hari abantu nzi neza benshi hari abadukurikiye nandi bazahinduka birashoboka ko umuntu yakira umuntu iteka akamubona mu buzima bugoye ari kuri imana ihindura amateka kandi uri umubyeyi nk'uko yabiririmbye uri umubyeyi ubasha gutetesha umuntu turasenze ngo ukomeze ushyigikire nandi kandi umuntu wese uzumva ubuhamya mwami buzajya muvana bugera mu mutereka urakoze mwami kubikoze n'izina rya Yesu wa Nazareti amen.